Bo ntibajya bahava. Kuki dutangiye batubwira ubwo bwoko bw'abantu batuye muri iryo shyamba? Tuvuye aho ngaho, tayari turacyari muri rya shyamba. Hari uri hakuno, fata ikiganza, zirikaho umugozi. Dore niyo yakoze ibaba. Hey! Nakazanye ubanza urizirika, dore ku kaboko. Oh. Yizirika ku kaboko, sora vayo. Mbese bite? Vayo sore, vayo. Yirukanka ari muri rya shyamba ngo hari abasangwabutaka bahatuye, ndetse bafata iryo shyamba nk'aho ari kimwe mu buzima bwabo. Ibiri munsi y'ubutaka, ibiri hejuru y'ubutaka, ibiti, inyamaswa, byose ngo ni inshuti, ni abavandimwe, bagomba kubyubaha. Abakurambere babo barahatuye, nabo bagomba kuhasigasira, bakaharinda cyane. Bimeze bite? Sora vayo, simbuka ku rutare hejuru ku manga y'umusozi, yiziritse ikigozi. Umusangwabutaka asanzwe ino, abakurambere barahabaye, bari bahasanzwe. Hey, asanzwe ishyamba, ni umusangwashyamba, we bibera mu mashyamba. Ubundi hari igihe umuntu aba asanzwe ahantu. Nanjye muri iki kibuga nsanzwemo, niyo mpamvu nazongera no kwivuga sinsanzwemwo, nsanzwe inaha muri iki kibuga. Iyo bavuze agasobanuye, abantu benshi bumva Rocky, ku buryo mbega abantu basigaye bavuga ati: "Eh, uriya musore asobanura filime." Aho kugira avuge ngo asobanura filime, akavuga ati: "Uriya musore ni umuroki, akora Rocky," kuko basigaye bumva agasobanuye kubera imisobanurire myiza. Ntababeshya, agasobanuye bagahinduye njye. Ii! Nabaye akazi sinkiri hakuno. Barafata wa mugozi, ari hehe? Ku rutare hagati. Tangira kwirukana umusangwa butaka asanzwe ino, tangira kwiruka ku rutare atambika. Hehe! Nuko tugatangiye. Sore, wakwibaza ngo ese kuki yiziritse umugozi? Yaje gukaraga ifiriti. Okay, bano basangwa butaka ntabwo bakaraga ifiriti, yaje gukaraga iki se ubu? Sore atangira kwikaraga, yikaraga ku rutare hagati. Wakwibaza ngo arashya yarura iki? Yaje kwikaraga bimara iki hejuru? Kiza gutya, amunagira inkoni. Ni mugenzi we, ni abasangwa butaka bibera muri iri shyamba. Amunagira inkoni, sore ari mu kirere, kozi baba kira gutya, ya nkoni arayisama. Sore avayo, yinjira munsi y'urutare. Kumbe hakuno hari ahantu inzuki zaritse, kumbe hariyo icyitwa ubuki. Moncherizoneri, munsi y'urutare hariyo ubuki bwinshi cyane. Ni abasangwa butaka. Agera mu buki, agera mu buki, bamunagiye igiti. Agera mu buki bwa gihinde. Iyi nanjye numva ngo babone ubwa kinyarwanda hariya rero, ubwaho ubwo ni ubuki bwa gihinde tu. Aza mu buki bwa gihinde, atangira gukubitamo imyotsi. Iyo twagiye guhakura kera, nako iyo twajyagayo, usanga kari akantu tudasiga ibintu by'imyotsi, mugakubita inzuki. Kera nkiri umwana natarasaza. Atangira gukubita imyotsi, za nzuki zica ishene. Katorore, yaje guhakura, yaje guhakura. Abo hejuru bari kumwoherereza ibiti. Fata ibiti. Ni umusore, ni abasangwa butaka bo, ikibatunze nta kindi, nta byo kwiga, ntubibabwire. Kandi tekinoloji yaraje, turi 2010 turi 2020 tu, vision 2020 niyo turi tayari. Ariko bo baracyibera mu mashyamba, banze kuhava. Bibabwiye ngo bajye kwiga, baravuga ati: "Reka reka, abakurambere bacu ntago bize, ntago twakora ibintu abakurambere batakoze." Hey! Kabisa ntago twajya kwiga abakurambere bacu batarize, twaba turenze ku muco. Bo bakigumira hano, bahakura, bagahinga, bakarya, ntugire ikindi ubabwira. Imyambarire ni iya kera. Katorore, bo biziritse ku muco, ati: "Tuzakomeza tube mu mashyamba." Ariko hari abavuga ati: "Nanone turashimira ubwo bwoko bw'abantu bibera mu mashyamba, bakomeza gusigasira ibidukikije, ndetse na zimwe mu nyamaswa ziba zisa nkaho ziri gukendera, kuko nibo batuma tubayeho neza." Gushyiramo ibiti, agashyira ku mugozi, agariza bagenzi be bari hejuru, bagenzi be bagakurura umusore, bagenzi be barishimye. Akora akazi kose umusore. Wa musore ukora akazi kose. Kadamba, urarenze mwana wa musore, urijeya. Reba uki ubuzanye Kadamba. Umusore baramwemera muri karitsiye, yitwa Kadamba, nk'uko wumva Kabubuzo. Yaje hakuno, aza gushima Imana. Iyo babonye ubuki kuriya, baza gushima Imana. Iyo baronse barashima, baraburiza bagashima. Ariko biriya bintu rero, baje gushima Imana. Bamaze gushima, bafata inzira barerekera. Ubwo umubyizi wabonetse tu, ntubabwire iby'ubuzima bugoye ngo bajye mu mujyi birirwe bahiga amafaranga ibi byanyu. Oya, kiriya kigoryi tugikwepe cya kabubuza guhindukira. மலையழகு ஆதாரமா Okay. உள்ளவர Bari mu ishyamba, babaga bavuye gushaka umubyizi. செழிச்சு Ubwo umubyizi wabonetse, tayari ni uguserebura, cyakura cyabonetse, nuko tugatangiye. Ni abasangwa bibera mu butaka iyo hakurya mu mashyamba. கைய ஏந்தி தான் பொழைக்க மாட்டோம் போகும் வர. Kadamba ari naryo zina rya filime, ndetse n'uyu niko yitwa Kadamba. இடம் Sore kozi babi bitagira gutya karandura. தோட்ட நம்பி வாழ்வோமே தூண். Dore umwumbati ukuntu ungana, igiporezo cyabonetse baje hakuno. போயிடும் தொலைஞ்சுதான் நம்ம Ati amafaranga n'ibiki n'ubwamamare biraza bikagenda. வாழ்வோமே துணிஞ்சுதான். Ati ariko twebwe ubuzima bwacu twiberaho mu mashyamba. ஆதாரம். Kandi amashyamba yacu ntazajya. இந்த ஊரு உலகமே செழிச்சு வாழ. Aho babibereye. பாம்பு தெளு பல்லி கூட Inzoka za scorpion தள்ளி போட. nazo zitwereka urukundo hakuno. இந்த வாழ்வ கொண்டாட. Reka twishime ubuzima twibere mu mashyamba, nta ngorane duhoramo, nta mihangayiko. பொழுதும் பண்பாடுவோம். Ubutunzi dufite hakuno nibwo budushimisha. Ibyo bafite mu mashyamba, ibyo barya nibyo bashimisha, nta mpamvu yo kwigora. இல்ல உசுரது போகும் வரையில. Iyo bagize inyota nta kindi bakora, amazi hakuno bayakura mu giti. Ubuzima buroroshye. Twe ibyo dufite hano biraduhagije, nta mpamvu yo kujya kwigora tujya mu mujyi. Ya ibirenze ibi ni amahane. Sora nini ndwanyemo ukuntu ikigoryi kabubuza ava mu nzira. மீன ஒன்னா சேர்ந்து கொம்பு சேர. Bakaza kuroba amafi, bamara kuyaroba, yewe aya mafi ari na fresh, ntabwo ari ibipondezi. போகும் திசையோ நேரானது. Ati ntitujya tubura icyerekezo, ahubwo duhora mu cyerekezo cya nyacyo, nicyo tugendamo. நான் கொடுக்கிற காடா இறைவன். Ati Imana ijya itwiyereka muri iri shyamba, ndetse ikaduha ibirenze ibikenewe. அழகாபனும் சிரிக்கிறான். Imana ikatureba twibereye muri iri shyamba, ikatumwenyurira, ikavuga ati dore abantu babayeho ubuzima bworoheje. ஏதோ Ariko abari mu mujyi ntabwo mwabaho ubuzima bworoheje, ntibibaho. Ndetse n'abizi na benshi mufite stress, muvuye ku kazi babatutse, abenshi barabambuye, ariko nyine byibura ku kababaro muba mufite, Imana yarabanyoherereje. Dore umuti nguyu, mwageze kwa dogiteri, Dr Roki. Reka mwageze ahantu, none se mbabeshyi? Ntabwo nababeshya. Barakwereka bakomeje inzira mu ishyamba bigendera katorori. Kumbe muri iryo shyamba barakwereka inyamaswa bakuyeho uruhu, imanitse mu ishyamba, bayikuyeho uruhu, ni ingwe tu. Ba baturage baje kuyireba ni babiri, ni abasaza. Hari ba rushimusi baza mu mashyamba yo bakica inyamaswa, bagatwara impu. Uruhu rw'ingwe ruba ruhenze mu nsheri. Nurunzanira nanjye nzakwishyura. Ni ukuri, genda uyishake. Wabonye Kadamba? Inyamaswa yacu bayishe nta mbabazi, reba uburyo bayikuyeho uruhu, yarababaye. Bano baturage bakundaga izi nyamaswa, batifuza ko hari umuntu wazica, babanye nazo neza. Nanjye numbonera ingwe, nukuri uzagenda uyiyahureho, uyikureho uruhu, urunzanire. Ni inama nkugiriye, uzagende rwose, kandi ntuzitwaze imbunda, uzagende mara amasuku. Ati ikigaragara amaraso y'iyi ngwe aracyatose, bisa nk'aho iyi ngwe bayikuyeho uruhu nonaha, nta mwanya munini w'isi. கூட்டம் பார்த்த பாதி வழங்க நம்ம ஐயங்க பார்க்கல. Ati ba sogokuruza bacu hari inyamaswa babonye ba papa wacu batigeze babona. Ni ukuvuga ngo papa wawe inyamaswa yabonye, sogokuruza na sogokuruza be izo nyamaswa ntabwo bazibonye, zari zaracitse. Kuko nk'ubu ngubu ushobora gusanga papa wawe uwo nguwo nyine mwicaranye atarigeze abona ingwera y'ivu mu nzira igenda cyangwa igisamagwe. Kuko bamenye ubwenge zarakendereye, kubera abantu bagendaga bazica, bazikuraho iki, bazikuraho impu nk'uku nguku. நம்ம ஐயங்க பார்த்த மீதி வழங்க நாம பார்க்கல. Natwe twabonye hafi kimwe cya kabiri cy'inyamaswa ba papa wacu babonye, hari izo twasanze baramaze zarapfuye. பார்க்கிற விலங்க நாளைக்கு Izi nyamaswa tubona nonaha, பாங்களா என்னன்னு. abana bacu tuzabyara hari igihe zizaba zarashizeho ntibazazibone. Ni ukuvuga ngo hari inyamaswa ziba ziri gukendera, nk'ingagi bana nazo bazita ngo ni inyamaswa ziri gukendera, ziba ziri mu kangaratete. Ni ukuvuga ngo zitasigasiwe ngo zifatwe neza. Abana bazabakomoka bashobora kuzazumva nk'amateka, babona amafoto gusa, ntibazibone kuko ziba zarafashwe nabi zigashira ku isi. நல்ல பேராசை. Ariko nk'inkoko ntabwo ziri gukendera, murye. யானையை கொண்டு தந்தத்தை எடுத்துட்டு போறான் அவன் அவன் கீழே இருந்து Abagenga baraza bakica inzovu, bakazikuraho amahembe. காட்ட போராளி. Ishyamba ryacu barifata nk'ari ahantu baza gukura amafaranga. Aba bajinga ntabwo bazigera banyurwa. Nindamuka mbashyize hano intoki zanjye, nzabakuraho uruhu. Nanjye nindamuka mbakojeje intoki zanjye, nzabakuraho uruhu. Kumbe dore rwa ruhu rw'ingwe ruri kuri polisi yo muri ako gace. Uruhu ruri kuri polisi, ba bantu bamaze gukuraho ingwe uruhu. Uruhu ruri hano kuri polisi. Abasore ni babiri, Kaniziyusi na DJ Epa. காட்டுக்குள்ள மொத்தம் 25 புலி இருக்குன்னு கணக்கு. Bambwiye ko muri ririya shyamba habamwo ibisamagwe 25. அதுல ஒண்ணு மட்டும் தான் உங்க கண்ணுக்கு தெரிஞ்சுச்சா? None mwafashe kimwe gusa. ஊருக்காரங்க முனத்து வேட்டையாடுறதுக்குள்ள Twamaze gufata igisamagwe kimwe, tumaze kugikuraho uruhu, twumva abantu bari kuza. நாங்க என்ன சார் பண்றது? வந்தா Rero urumva twese duhunga. செத்து அவனையும் போடுறா நீ Umva, uwo muntu waruje kubakanga, mujye mumwica, n'ingwe muyice, munzanire uruhu. Mwakwica ingwe, mwakwica umuntu uri muri ririya shyamba. காட்டு கொன்னாலும் சரி மனுஷன். Afande niwe utuma abantu kujya kwica inyamaswa bakazana impu. Ni njyewe ukora iperereza. Mwakwica ingwe, mwakwica umuntu uje kubavangira, ibyo byose ni njye ubikora. Nzabakura muri gereza, ni njye uba wabatumye. Afande niwe utuma barara kujya kugira gute? Kujya gushimuta. Tugaruke ku musore hakuno. Ino bavuga kuzana bwa buki, bakaza kubukamura kugira ngo ubuki butandukanye na biriya bintu ntashatse kuvuga. Atari uko ntabizi, mba mbizi. Ko mbabwiye ibintu birenze ubushobozi bwanyu, naba mbagoye. இந்த புடி புடிறியே. Mbega ukuntu akanda ubuki neza! Ni cyakarashika cyo mu gace. Wavutse urije ya kweri, namaze twarabamenye. ஐயா எப்பா, சீக்கிரம் கொடுங்கப்பா, வீட்டுல ஏகப்பட்ட வேலை கிடக்கு. Umva, mugire vuba wana, mu rugo mfitiye akazi. Ni cyakabubuza. Buri gihe utubwira ko iwanyu ufitiye akazi, sibyo? Ubundi ukora iki mu rugo ako kanya? Kumbe hari ubwana bwaje bwiruka bw'indahekana. எங்கடா? Mwabonye ubwana bw'intare bwanjye sha? Harabura bubiri. Umva, mama ari kuruka, aratubwiye ngo tuze tuguhamagare. Uyu mugabo kabubuze yabyaye utwana twinshi tw'indahekana. Kumbe mama amenya atwite n'abandi. இதுக்கு மேலே நான் உனக்கு விளக்கணுமா? Umva, mwumvishe ibyo mba ngiye gukora mu rugo. Kumbe bagiye kubyara. எனக்கு விளையாடுறதுக்கு தங்கச்சி பாப்பா வேணும் சொல்லி. Papa, kuri iyi nshuro dore wabyaye abahungu gusa, uzatubyarire na mushiki wacu. Aya mwabana mwe, niyo tavuka kuri iyi nshuro, ubutaha nzamubabyarira rwose. Ni kabubuza. என்ன இது? Papa. இந்த ஊர்லயே நம்ம இனத்தோட எல்லா அம்சமும் Muze rwose, umwana wawe muri buno bwoko bwacu ni uwa mbere, ararenze, ntasanzwe. ரத்தத்தை இணங்காங்கிறதுலயும் சரி, சீவாத்தி தடம் பார்த்து புலங்குறதுலயும் சரி தம்பி. Umwana wawe rwose afite ukuntu akurikirana za tiger, agakurikirana abantu bazishimuse, ni umuhanga cyane, akaba yabasha kubahagarika. Umwana wawe ni umuganga wa nyawe, ni veterineri. என்னோட காட்டுக்கு தேனெடுக்க போயிருக்கிறேன். ஆனா இது வரைக்கும் உங்க ஐயாவை தவிர எவனுமே தொங்குப்பாறையில இறங்கி தேனெடுத்தது இல்ல. Ati umuntu wenyine ubasha kuba yajya gukura ubuki munsi y'urutare ni papa wawe, mbega ni sogokuru uriya mwana Kadamba. அப்புறம் நம்ம Uriya mwana wawe rwose asigaye atuma sekuru yumva rwose atewe ishema. சத்தியமா. Ndarahira ku Mana. ஒரு நிமிஷம் அப்படியே உங்க ஐயாவை Hari igihe njya mbona uriya mwana Kadamba nkakeka ko ari papa wawe. பார்த்த மாதிரி இருக்கு, கொய்யாவை பார்த்த மாதிரி. Kiriya kigoryi ariko kuki baba bagitakagiza nk'aho ari we musore wenyine uri mu giturage? Abandi basore batangiye kumugirira ishyari kuko akora ibyo badakora. எடுத்துட்டாராமா, ஒரு படி தேனு கொடுத்ததுக்கு. Ah, nararenze, wanamanuka munsi y'urutare wese wari wajyayo. நக்கி விட்டு அப்படியே அவன் காலி சேர்த்து நிக்கிருப்பானுங்க. நம்ம வீட்லயே ஆயிரம் பிரச்சனை இருக்கு, இப்ப இதுக்கு அந்த Urumva dufite ibibazo byinshi mu rugo, murekeraho kwivanga mu bibazo by'abandi bantu, mujye muvuga ibyanyu. Mutangiye kuvuga umusore w'abandi. கட்டி வச்சிருந்தா நேரம் 10 புள்ள பெத்திருப்பா. அவளை கட்டி கொடுக்கணும், ரெண்டு பேருக்கு யோசனை இருக்கா? வீட்ல பொண்ணு Umva, mushiki wacu, mushiki wawe yabuze umugabo, aho kugira ngo umushakire umugabo ari aho. Mushiki wawe ninde wabuze umugabo? Kumbe muri karitsiye barakwereka hari ubwana buba buri kwiruka, hari uwaje bwirukanka inyuma. Shumureta ni agakobwa ko muri cya giturage, ni abasangwa butaka aturare. Kumbe umukobwa hano n'ubwana, hari umugore buri kwirukanka nawe. Akarashika yabwiraga wa musore nyamunini, hagarara! Yirukankanye nyamunini aka akase hakurya iriya. Sasa muri karitsiye hano hari umukobwa mwiza yitwa ngo aka, hari uwo bakurikiye, niwe wundi uri gutakagiza umusore ngo yavutse arije ya burya kandi ubuki. Umva, ari kwihuta, mugafate, mugafate! Baramukurikira turore, bamukurikire muri karitsiye basanga ubutaka, sinzi baramushaka yiki. Ni intangiriro zacu kujya n'ubwana buramwitambika. Urajyahe, urajyahe? இப்ப என்ன பண்ணுவ? Katurebe sha. Aha avayo uyoboye batayo y'abana muri karitsiye ni Karashika. Uyoboye batayo y'abana yitwa Ka. Okay, baramutinya. Sasa rero nkwiyame, sibyo? N'undi munsi nkonje. கொட்டாதடி. Winkubita. Ndakonje, ndi kubabara. சொல்லிருக்கேன். Nakwiyamye bingana iki? போ அங்க போ. Narakubwiye ngo Kadamba mu gihe ari gukamura ubuki ntukamugire iruhande umutera imitoma. டேய். Nta muginga we, nzanira hano iyo susa sha. Kana gakuramo isusa, ubonye ahantu ukayikuye, fata isusa, isusa iraryana. கடமை பக்கம் உன்னை Ninongera kukubona hafi ya chérie wanjye Kadamba, தேய்ச்சிரு. Nzagusiga ino susa umubiri wose. Caho karashe kagenda kwiyame kuri Kadamba, ni karashwe yo mu gace. உங்க அண்ணன் கிட்டே சொல்றேன். Ndabwira musaza wawe. Caho kumba akana kari kabitse isusa hehe? Hafi yariya. Ndi gupfa kubera ikibazo cye. BP இறங்குதுக்கா. Isusa nayo nayitsimbyemo hano, urapfuye nturaye tu. Nawe arajugunye. Muri iryo joro nakwereka mu kagoroba, iyo bavuga guhiga bazaga kwikinira umutanga, nta baro bafite, imbere y'ubuzima bworoshye. Ravi அவளும் ஒன்னு கோவிச்சுட்டு திர்றா சின்ன கட்டி. Umva, uzi ko ejo hahise sha mwana mushiki wa mukobwa aka yagiye akiyama cya nyamunini akakikwiyamaho. Bari aho, hari abasore muri karitsiye bapinga uriya musore Kadamba, bamutera wa mutanga. Arawukwepa, habuze gato bari bamukuye iryinyo. Akina umutanga, ariko aba baginga bamenyera. Kabubuzo ugize ubwoba. பட்டிருந்தா சும்மா கின்னுன்னு இருந்திருக்கும். Iyo no mutanga ufata ubukwisha, jya witondera ibyo ureba. சொல்ற. யார்கிட்ட சொல்லணும்? இந்தா இவகிட்ட சொல்லு. எனக்கு என்ன பயம்? Wabwiye akaba ari mukina. ஏய், ஒத்த ரத்தம் பாஞ்சவன அண்ணன் வந்து விளையாடு. Ngwino dukine wana, nimba uzi ko uri umwana wabyaye mu buryo bwemewe n'amategeko. Mwaka umupira menya hari abavuka mu buryo butemewe n'amategeko. Baza hakuno ino baje gukina ni babiri gusa nk'abamupinga. Uno musore hari ikigoryi kimupinga kiba kivuga ati birirwa mutakagiza ngo niwe urenze muri karitsiye, ya natwe twakoze amabondo. Gira gutya tangira ka kucheza kabumbu. Hey, hiyo ni Swahili nitaizungumuza kabisa. Tangira gucheza kabumbu hakuno ino barimo gupingana. Yo. Barakina, ni muri karitsiye barakina, ninangira umusore batangira gukina sinabyaye, bakina na kagomba na sinabyaye byose icyarimwe. Uyu muginga baragongana we nawe, ah, tujye mu ngumi, tujye mu ngumi. Barapingana muri karitsiye turori n'umujinya bari uyu muginga ubinyira bayiruka bambarane ubundi na bose bakiri aho. Inyoni zo mu ishyamba n'ibisiga byasakurije rimwe, ibinyoni byo mu ishyamba byasakurije rimwe. Umva inyoni ngo zirasakuza, zasakurije rimwe, abagore bavayo, abasaza bavayo. Inyoni zibaye iki? Kugira ngo wumve amagambo, abaturage barahuriye bumva inyoni, abaturage bose inyoni ziri gusakuza. Izo nyoni ziri gukungura iki? Iyo ni nk'agasopo y'ishyano rigiye kutugwira. Ese ni irihe shyano rigiye kutugwira? Ati ikigirwamanakazi parici, turakwinginze turinde rino shyano. Bano bantu ba kera iyo bumvaga inyoni zisakurije rimwe bamenyaga ko ari ishyano rigiye kubagwira. Ati mana turinde ishyano rigiye kutugwira, menya ari ishyano rigiye kubagwira. Tuvuye mu batuye muri ayo mashyamba, twigarukire mu murwa mukuru, mu mujyi, mu bikomerezwa. Hari uruganda rwitwa MR Cements Limited, ikigo gihari gikomeye. Bariya banze kuva mu mashyamba, tuvuye abari mu mashyamba n'ibibareba bavuga ngo hari ishyano rigiye kubagwira. Barakwereka mu mujyi hari ingagari yaza, urabona urukwita, ariko magagari avayo, uramubona ariko mwenyewe avayo. No siwe gusa, hari n'undi bari kumwe babiri. Aba ni abari mu mujyi, bariya banze kuva mu mashyamba, banze no guta za nyakatsi ngo bazibanira. Ukiri yinjira mu ruganda hakurino katorore magagari. Hello, sir. Hello. Muri aho boss, muri aho boss, banyita Chandori. Mr. Ndi Vijay. umuhatari, ni babandi b'abatari mu byerekeranye n'ibintu biba biri munsi y'ubutaka. Let's carry. Biga ibijyanye n'imitingito, bakamenya munsi y'ubutaka nimba harimo boro, zahabu, utuntu nk'utwo tw'ubwenge. Umukiriya yaje kwicara aha. Hari ibyo bashyize kuri projecteur bamwereke. Ndagira ngo wumve amagambo. மலையோட Mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Gatsi hari ishyamba bita Kadamba. Dukurikije ikipe n'ubushakashatsi yacu yakoze Sivarayan மலை ahitwa Pravariya, mu misozi yaho mu burasirazuba ugana muri Kangutuna no muri Neturucani, mu ishyamba ryaho, surrounding ஃபுல்லா mu misozi ituyemo inzovu nyinshi, தேவையான aho hose ngo hariyo amabuye y'agaciro ahambaye cyane. இங்க இந்த லைம் ஸ்டோன்ஸை வெட்டி எடுக்க ஆரம்பிச்சோம். Aho hantu rwose twabonye ko munsi y'ubutaka harimo amabuye ahambaye cyane, dushobora kuba twacukura imyaka 50 kuri 60, aho dushobora kuzajya twabona za miliyari nka 500 cyangwa tiriyoni 1. Ukire uko babasangwa butaka bafite ishyamba, bavuga ati: "Iri shyamba ni iryacu, tuzaribamo paka Yesu aje." Nako bo ntabwo bizera Yesu, cya kigirwamana cy'ipusi cyacu kije, ati: "Tuzaribamo mpaka barashe." Sasa hari abakire bari kuritera imibare, bari abasanga ubutaka usanga batazi ko munsi y'ubutaka harimo n'imari. Kumbe mu mujyi hari ingagari zicara zitera imibare ahantu zakura imari tu, aho zakura iboro. Bo barabicara batera imibare Rocky, bavuga ati: "Rocky buriya si imari." அண்ணா, அந்த இடத்துல Si umuvandimwe wawe wamubwiye uko bimeze? Boss, muri iriya shyamba rero twari twibagiwe kukubwira, harimo ikibazo. Ikihe kibazo? Ndagira ngo wumve amagambo. Ririya shyamba, nubwo tukubwiye ngo harimo zahabu, wagenda ugacukura, ikibazo kirimo kihe? இடத்துல அதாவது இந்த Muri ako gace, Kadapavanam sir, அந்த muri iryo shyamba bita Kadamba, வாழ்ந்துட்டு வராங்க. hari abantu bamaze ibinyejana byinshi bahatuye, ibisekuruza byinshi, imiryango isaga 100 cyangwa iry'itanu. இருந்து நம்மளால Mu gihe bakihatuye, nta n'ibuye na rimwe wakura muri iryo shyamba. நம்ம அரசாங்கமே Kandi si ibyo gusa, வாங்க leta yagerageje gukura abo bantu babasanga butaka muri iryo shyamba bajye gutura mu bibaya. சொல்லிட்டாங்க. Baranze, baravuga ati: "Twe ntabwo tujya gutura mu mijyi, ntabwo dushaka mutwubakire, tuzibera mu ishyamba mpaka barashe." அவங்க இறங்கவும் மாட்டாங்க. Bivuze ngo ntabwo wapfa kubumvisha ngo ujye muri iryo shyamba. Kandi muri iryo shyamba ngo mu gihe bagihari nta nubwo watoragura ibuye risanzwe, usibye kuvuga ngo uracukura ukure zahabu mu butaka. Oya, n'ibuye risanzwe nyine ngo bararikwaka. Hey! Mukire yumva abatindi bagiye kumufata ku nda. Wapi wana, si abasangwa se baho, dutangire projet wana, abo baginga se bamfata ku gifu. Mukire yumvisha batamufata ku nda. Saa tugaruke hano, umusore ari mu nzira agenda, ari mu ishyamba yitwa Kadamba, n'ishyamba ryitwa Kadamba. Kakuba kaje kamukurikiye, ni ka kobwa bakita aka kaje kamukurikiye. இப்ப எதுக்குடி காடு அதிர்ற மாதிரி அலற? Wa muginga, kuki usakuza nkaho hari umutingito ubaye? கூப்பிட்டா கோச்சுக்கிற. Hasi kuki undakarira ngo uhamagaye nitonze? இல்ல. Ubwo unyituriye ukiri ukuru, nawe uri akavubi, sibyo? சொல்றேன், என் பின்னாடி வராதன்னு. Nakwiyamye ryari kunyiruka inyuma wa mukobwa we? பின்னாடி எதுக்கு? Nunyemerera ko tuzabana, nzarekera kwiruka inyuma. Abagabo barabuze. Bakiri aho babona inzoka imbere yabo. Wabonye dore ni inzoka zikurusha akazi kose zishinzwe. Ni hano mu ishyamba, ubu nyine ni abahigi bari aho bibera mu ishyamba b'ibigoryi bitize biri aho. பண்ணதுன்னு தெரியலையா? சொன்னியானா? Ngaho mbwira icyo ziri gukora. சும்மா சொன்னியா? Nkangura ariko nyine, mbwira. Karashika kora ibiki wa muginga we? Mwarahagurukiwe nimutitonda. Karashika ziri aha hanze mu Buhinde aha. டேய் நில்றா. Uretse ariko, tegereza, tegereza hakuno. Sore kugera hano asanga ba rushimusi bamwe baza bakica inzovu bagatwara amahembe. Aba nibo abashaka sasira ishyamba ry'iwabo ry'abakura. Buretse gato, amaraso atagutarukira, yakoze ibaba. Uretse nkwereke kinga baza ku mahembe y'inzovu. Buriya bishe inzovu bakazikuraho amahembe. Ihembe ry'inzovu ni imari. Kumbe ni bya bigoryi byoherezwa n'umupolisi, akabibwira ati: "Mwe mujye mugenda wana, sinjye ukora iperereza." Se si imbere y'ibigoryi kure nyuma abona impfundiko nk'iya Yannick Mukunzi. Bica ishene, muhagarare. Kagabo gafite impfundiko ni nk'iya Yannick Mukunzi, baragakurikira. Kagabo nako mu ishyamba gafite impfundiko, wagira ngo gakina kuri kabiri. Barakurikira. Ba rushimusi turapfuye, ba rushimusi bari inzingo bwa rushimusi bwinshi. Arabukurikira bwa rushimusi, arakurikira. Yeyeyeyeye. Izi nyeshyamba barazizi, zibera muri iri shyamba, ntacyo waza uzibwira, ni insoresore. Katurore kurikira mwana ishyamba, arariza, aca hejuru mu giti hejuru, manuka atyo. Ishyamba ni iry'iwabo, agenda nka Tazani. Imigozi arika imbere yabo. Aranaguruka avayo, naenda wapi? Depoze. Yoza nabi igaparika muri muvezare na mugenzi we. Umugozi ku kaboko arakazinga, kanago kavayo, arabuzirikanya ni bubiri, arabutunaga, parika nabi. Babuzanye sasa mu gasantere. ஏண்டா நீங்க மாட்டு நோகாம நுங்கு தின்ட்டு போய் Abaginga mwe mwamwumva mwaza mugatwara amahembe yacu mukaducika. Batimbure baramureba, agira ubwoba, akabuza agira ubwoba, nakinaga. மூஞ்சில மூத்திரத்தை போறீங்களா? Bana bako kiri kundeba nabi we. Kumbe umupolisi aje, polisi muri ka gaturage kabo. Kumbe umupolisi uje nuza gukemura ikibazo, ariko ni nawe uba wabatumye. Abaginga turabafunga kwa Munayivu Kamembe afande, kumbe niwe ubatuma. Barushimusi urushyi urushyi, mwabaginga bwamwe mushimuta inyamaswa gute? Kandi niwe ubatuma aho nta muginga kugira nyine atiteza abantu uko baziranye, ni abapambe be. ஜீப்ல ஏத்துங்கய்யா. Ameze nka kabosi mwana. Mufate abo baginga n'ibimenyetso mubizana, ibimenyetso nyine ubwo ni amahembe, kandi amahembe niyo mari. Bayapakira imodoka, ubwo afanda yakenyereyeho, ubwo yakenyereyeho we n'abarara be, ni abapambe be, niwe ubatuma. Twagiye umusa uyu arabibona, ariko ariya mahembe afanda atwara, ariko ava buretse naenda wapi? Iki sha? என்னங்க? Ariko ibi ni iki? Uje hano bakubise inkinye, போட்டு போயிட்டே urangije utwara imodoka n'amahembe. மரவெட்டி கிடக்குது, யானை செத்து கிடக்குதுன்னு எது Iyo நடந்தாலும் igiti kiguye nitwe mubibaza nka leta, iyo inzovu yishwe nitwe muza kubibaza. None abantu babikora turabifatiye, none kuki muri kugitubwira nabi? None urashaka guha umudari ko bafashe? Va mu nzira wana, ntabwo mva mu nzira mwana, wava mu nzira. Iyi ni rivani. எதையும் மனசுல வச்சுக்காதீங்க ஐயா. Mva ibyo uyu mwana rwose avuze, ajya avuga atatekereje. நீங்க பார்த்து எதுனா செய்யுங்க ஐயா. Ariko turabizi nka fande rwose niwo tumenyera ibidukwiye. Uyu mwana mumubabarire rwose, mumubabarire. Gusa umusore abibonye அவங்கெல்லாம் அதிக mwana uriya ni afande, afite ipeti, afite utunyenyeri ku rutugu tumumurikira. Fande kumbe ni igisambo du hakuriya. Fande uyu mwana ntabwo amwizera, kuriya fande afite utwanwa tubi, ibintu yigize ntabwo abyumva. Tuvuge ngaho tugaruke hakurya no mu mujyi, dore wa mukire ushaka kujya muri rya shyamba ry'abasangwabutaka akabimura agacukura. என்னோட DFO mister Niwe ukuriye abapolisi, niwe urinda amashyamba hariya muri Kadamba. Yaje gukusanya wa mupolisi ujya woherezayo abantu, ukuriye ririya shyamba ndetse n'ukuriye ibiberamo byose muri kariya gace. Bakiraho telefone zabo zirasona. Umukire arashaka guca kuri bano bagabo bakuriye ririya shyamba, arebe ko yabiyegereza leta. Bamwe barayashyize ngo barinde ibidukikije, kumbe ugasanga harimo nk'umwe ubyangiriza rimwe. உங்ககிட்ட கொடுக்க சொல்லி Abagore baba barabahamagaye ati hari abantu bazanye imfunguzo n'imodoka, bazisiga imodoka mu ngo zacu, iyi modoka nshya. ஒரு சின்ன gift. Ako ni ka ruswa mbahaye. Izo modoka abagore banyu bababwira ni njye waziyashyize, ariko nidukomeza gukorana buri munsi nzajya mbaha impano. Nari mbanje kubereka nyine ka maonesho, yabahaye ka giti ka katu kidogo. Hey, muri Kenya rero ruswa buriya bayita kitu kidogo. Inaha kera igihe tutarayirimbura bayitaga umuti w'ikaramu. இந்த கீரல். Ariko hari n'akandi karumuna kayo kitwa ka giti, kari aho nyine ntacyo gatwaye nyine, kari aho, ariko kabana ko hanze nyine iyo mu duhugu tundi. நாலாவது அஞ்சாவது மலையை தள்ளி இருக்காங்க. கைய காலை உடைச்சு துரத்தின கூட கேட்கறதுக்கு ஒரு நாதி கிடையாது. Umva, nidukoresha imbaraga bariya bagenga bose turabakura mu ishyamba, mugende mwicukurire. Licence இல்லாம இல்லீகலா தான். Ariko bishobora guteza ikibazo turamutse bariya abaturage tubakuye mu mashyamba tudafite uburenganzira bwa leta. நீங்க அனாவசியமா கை வச்சு அது ஒரு இஷ்யூ ஆகி Nimuramuka mubakubise bizatugarukira, bizatugora kuba twacukura amabuye y'agaciro. வேற என்ன சார் பண்ணலாம்? None dukora iki? சொல்றேன். Ndababwira icyo muri bukore. Bano baturage nta mpamvu yo kugira ngo muze mubirukane mubakubitoya, mugomba gushaka ukuntu mubareshyareshya kugira nyine bidateza akavuyo. Akanange masasa hano, uyu musore afite agakobwa kirirwa kamugendaho. இங்க பாருங்க நாங்க Wewe utegereze urebe. கடமை எப்பயா தாலி கட்ட Urebe uburyo twe noneho twe tugiye kuguhuza n'uriya musore. Sasa uyu mukobwa yaheze kuyishyiga, sasa yabonye byaranze umusore yirirwa yizika. Umusore yaramukatiye, ni wa musore uba yibereye mu kazi ke, nta bintu by'abakobwa ajyamo cyane, reka reka be na gato. Mbega nimba ujya ubona roka bari mu kazi kose, ntumubwire ibya karashika, ari aho nk'inyangamugayo nyine yose uko imera. Sasa uyu musore nawe ameze nkawe, ari hano agakobwa kirirwa kamuteza ubwana buto, abana bato bakabanza bakarya amandazi, ati reka tukwereke. ஏப்பா கடமா. Kadamba, vayo hano! Ubwana ukuntu bumuhamagara. Sasa yazanye ubwana nk'umuvugizi buze kumuteretera. Kadamba, vayo hano! Kadamba, vayo hano! இது. Vayo. Ibi byana by'iyi minsi, fata irindi rindazi wa mwana, ukora akazi kose. Ibyana byavuga ati wegura amandazi, nimba ari pasi urebe ngo twe turayiguha tu, ibindi ubitubaza. Ni ibyana byo muri karitsiye, we pasi yitubaza. Ibyana bizana kadamba, vayo. Aha naguteje noneho abasaza muri karitsiye ni bya byana bigerageza abantu byita abasa, byitana ngo umusa kandi ari inzavumba ziri aho. இந்த உலகம் கட்டிட்டுன்னு சொல்லுதுல. Umva, ariko ubundi wigize ibiki wa muhungu? Uyu mukobwa arashaka mukora ubukwe. Ubundi buri icyo ufite, ikihe kibazo umubiri wawe? Tukuvuze, dushake ibitovu, eh? இருந்தாலே போய நீ. Ufite ikihe kibazo? வளவல் நீ. Umukobwa nimba akubwiye ngo mukore ubukwe, ufite ikihe kibazo? Kuki utahita umukora ubukwe ukabanza kubitekerezaho? Ukeneye ubwonko bwa kabiri, eh? Kuki ubitekerezaho kabiri cyangwa gatatu? Ibyana bitangira kumusomera igiti. பாவம்டா. Ariko reka n'uyu musore tumubaze, atubwire impamvu nyine yatemera gushyingiranwa n'uyu mukobwa, dusobanurire. Byaje nk'ibivugizi. பஞ்சாயத்தோட முடிவு, நீ ரதி கழுத்துல தாலிய கட்டுற. அடிங்க. Ikigaragara utinya uno mukobwa, niyo mpamvu ibyana biriruka. Mwabyana mwe, mwandiriye amandazi, muze mukore akazi nabasabye. Ibyana biramurira amandazi biragenda. சின்ன பசங்க. Abana usigaye ubaha ruswa kugira ngo wemerere dushyingiranwe, nta soni? நான் இப்படி பண்றது, உன் பின்னாடி சுத்துறதெல்லாம் உனக்கு அசிங்கமா தெரியுதா? Iyo ngukurikiye birakubangamira, sibyo? இப்ப சொல்றேன் கேட்டு. Ndagira ngo unyumve none. என்கிட்ட வந்து என்ன கட்டிக்கோ கட்டிக்கோன்னு உன்னை சொல்ல வைக்கல. Ndagira ngo umve amagambo yanjye, uhite unsaba dukore ubukwe vuba. Ndashaka dukore ubukwe. Umukobwa disi yaheze kuyishyiga, abasore barabuze. Buriya mutangire mubimenye. இந்த மணியை எடுத்து உள்ள வையா. Hano hari ya miti. ரொம்ப வீரியமான வெறியா. அன்னைக்கு வந்து அப்ப தெரியாம எடுத்து தின்னுட்டேன். ஒரு வாரம் வீட்டை விட்டு வெளில வர முடியாம என் பொண்டாட்டி இடுப்பு- Umva, iyo miti warayimpaye cyagiye, ni ya miti nyine yongera akabaraga mu mubiri. Aha umuntu akajya nko kuvoma, agakora siporo. Uyu musaza rero niwe muvuzi wo muri iyi karitsiye, imiti nk'iyo nyine arayigira. Ya miti nyine ubona aporo ukabona akwiye. சாமி, ஒண்ணுக்கு அஞ்சு வச்சிருந்தியா? ஆமா, இப்ப அதுக்கு என்ன? கடமை கிட்ட சவால் விட்டுட்டு வந்திருக்கேன். Umva kadambangiye, twahanganye. கட்டிக்கோ. Ndagira ngo umuhe umuti. பின்னாடி சுத்தி சுத்தி வரணும். Umuti nyine ubuze gutuma nyine aza tugakora ubukwe nyine. Uwo muti nawe urawumva, yagiye kugura umuti, ya miti ya Jamali agiye agura. இதுல கலந்து கொடுத்து. Uwo muti uze kuwumuvangira mu biryo, umusore arahita asara rwose, arahita akubwira mukora ubukwe. Ni ya miti nyine, ya miti ikora akazi kose. Mugaratura uwa mbere. Sasa umukobwa yagiye no kwa muganga kumusabira imiti. Abakobwa b'iyi minsi yabonye wanze kumukunda kugira mu bapfumu, niko njya numva da, bajyayo kandi ari bato. Umukobwa yamuhaye imiti, sha tumuhe imiti. நேர கர்ப்பந்தான். Sha namuha uriya muti, ntabwo uriya mukobwa, uriya musore wita amusaba ngo bakore ubukwe, ahubwo arahita amusaba babyara umwana we kugira ngo bakore ubukwe. Basigara baseka, ni abaganga. Bivuze ngo uwo muti umusore yibereye mu kazi. Karashika yavuye kumwahirira. Karashika muri iyi minsi zirabahirira dawa, ugasanga umuntu asigaye yarabaye ingaruzwa amabizu, ingaruzwa ngutiya. Karashika iramubwira ati cishwa, hagacishwa bimwe bita ngo ni indaramatafari. Sasa umusore nawe bavuye kumwahirira ku bakurambere. குடிச்சிட்டு வேலை செய்யும். Mwana wa buno buyi waba unyweye ko wiriwe ukora utakoze? Ni papa we amuzanira igikoma mu isafuriya. Banywera mu masafuriya, ni abasangwa butaka biriya ruguru mu Buhindi. Muri kiriya gikoma reka muvangiremo inzaratsi tu. Umukobwa avuye kumwahirira, aha azana inzaratsi mu buyi, muzana inzara. Mwarahagurukiye karashika zisigaye zibona nyine. Urabona dusigaye tuba turi mu kazi kose dushinzwe, nta mwanya tuziha, twarazikatiye. Njye nsigaye mfite ubwoba ko zizandoga. Bamuvangira mu buyi, bamushyiriramo da, baramurungira. Karashika iramwahiriye. Aha uyu muti bambwiye ko ukora akazi kose. Umusore ngiyo yawunyweye akazi kose. Karashika izakora ino ivuye kumwahirira, iramuvangiye, maze nanjye ndore iza imara namuhereye mubwira ku neza kanga avayo. Mpamvu uri usanga ibikobwa by'inaha mbitinya inaha hano turi mu Buhindi. என்ன கடம்பா? Kadamba. பாத்துட்டு இருக்க? Mwana, kuki uri gukora wenyine? Haje cya kigo cya kabobuzo gifite abana. C, அதான் இன்னைக்கு உன் கூட சேர்ந்து வேலை பார்க்கலாம்னு வந்து. Mana, ninje kugufasha akazi musaza. Nguterurire iki? ஐ, Kabobuzo si ugira peti abona igikoma. Hano hari igikoma mwana. Sasa dore dawa bari bateze umusore ngo ikigoryi cya kabuzo kirajya kunywa ubu, igikunda igikoma kubi. Kabuzo ajya ku gikoma, cye ikigoryi kinyweye umuti kisha akazi kose. Oya, akimara kunywa umuti, ariko uyu muti umukobwa arahunga, batamfata. Umukobwa arahunga, uyu muti ngo urakora. Kabuza akimara kunywa umuti. என்னடா? ஓ கஞ்சி நீ குடி. Umwana unywereye igikoma. சரி. Abantu b'abagabo. எடுத்து தூக்கி போடு. Sawa, nterurira ino mizigo y'ibyatsi, ndakwiyamye, ngiye mu rugo igitaraganya, ngiye mu rugo igitaraganya. Mani waruje kumfasha wapi? Misangire izindi nshingano zihutirwa. Umuti urakoze, umuti urakoze, umuti urakoze. Sasa dore madamu Kabuguza ari hakuno ino. Mada, va mu nzira mada, mvuye gufata umuti yari hakurya. Sinzi uriya muti uri mu kazi kose. Va mu nzira, va mu nzira. Umva, uwo mugore aratwite, mureke. உன்னையால என் பொண்ணுக்கு பேர்கால பார்த்து பார்த்து Koze. என்னையும் யாரு கட்டிட்டு போறா? Katurore, dawe iri mu kazi. ஒரு நாள் ரெண்டு, ஒரு நாள் நீ திங்கிற கிழங்க. Wa muginga, munsi umwe ngiye nzanakuroga. None nyirabukwe, genda binuka gusa. Muri iryo joro turacyari muri cya giturage cya Kadamba, ko bari aha barakwereka kari hakuno. Gusa iki giturage hari abari kugitera imibare. Igiturage kirimo amabuye y'agaciro, gusa bibera mu mashyamba, ahantu heza cyane. Umusore yaje kuroba, waba yibereye mu kazi kose, ntumubwire karashika zirasha umureti. Ubundi aroba ifi, nuko barobaga kera. Fata ifi ashyiramo hano, ashaka indi, kubitamo, ari kuroba aka avayo uyu mugore. சவால் விட்டு போனா இப்ப வந்து நிக்கிற. Nanone uragarutse. முடிவா என்னதையா சொல்ற? நீ என்ன கட்டிக்கவே மாட்டியா? Umva, nje kukumva bwa nyuma. Tuzakora ubukwe, ntituzabukora? Noneho ntabwo nzongera kwiruka, mbwira rimwe, ndakwiyamye, twarahagurukiwe. நீ மட்டும் இப்ப என்ன கட்டிக்கிறேன்னு சொல்லல, நான் இந்த அருவியில குதிச்சு செத்துருவேன். Nutemera kumbera umugore, ndajya kwiyahura hariya hepfo. Abona ni kure. குதிச்சுக்க. Cyane, genda wiyahure, tumuka. Aramufata baramanukana, baramanukana. Bisanze hakuno ino. Nakubwiye, twarahagurukiwe bihambaye cyane, ni ukujya mubigendamo gake, nawe ubundi hegege. Ah. Kadamba. Gusa uko bari hano none mu mashyamba, hari abari kubatera imibare ngo baze babakoremo akazi. Ati bari abaginga batuye hejuru ya zawo batabizi, tujye kubakoramo akazi. Kubakoramo akazi nawe ubwo urabyumva. அப்புறம் நான் மட்டும் குதிச்சுருவேன்னு நினைச்சியா? Kuki wankuruye ugiye gusimbuka? Urumva nagenda njyenyine? அப்புறம் நம்ம ரெண்டு பேரும் தான். Nzabaho ku bwawe, ndetse nzanapfa ku bwawe, niyo mpamvu nagombaga kugusimbukana. No. Gusa nawe arebye noneho yitonze. கருவண்டு. Ataraca ishene, bisa nkaho nyuma y'igihe kinini rwose akazi kose agakora. Ah. Bimekuja kabisa, biriko biraza pande zombi. Turore, iracyari Kadamba. Bakora bagira bate? Hari ingagari zishaka kubakoramo akazi, niko gahunda imeze. Nk'uko ubu nanjye tayari ndi kubakoramo akazi. Uburega muricaye murakanuye, muri kureba filime, ndi kubakoramo akazi, ayanyu nyakenyereyeho tu. Gusa ndabemera cyane. Bimeze bite? Kabageraho mwese. Nanone ni DAD kazanye Digital Arts Distribution. பார்வையில் என்ன நீயும் என் படம் போட்டு காட்டுற? குத்து சாவியா உன்னை தூக்கியே எடு போறோம் மாட்டுற. மேல சுடேத்துற. மொத்த பார்வையில் பார்வையில் படம் போட்டு காட்டுற குத்து சாவியா சாவியா. வாழ்க்கை பூரா ஒண்ணு சேர்ந்தா போதாது, வாழ்வே நீயா மாற கோட்டி ஜென்மம் தீராது. உன் பேச்சில ஆகாயோ என் கையில ஏத்தாத என்ன நீயும் ஆசை பல்லாக்குல. ஒத்த பார்வையில் என்ன ஏண்டி படம் போட்டு காட்டுற, கொத்து சாவியா நெஞ்ச தூக்கி போறோம் மாட்டுற, மொத்த ஆசையும் ஒரு சேர ஒன்னு கேக்குது பொறையேற, புத்தி மாறுதே பொழுதெல்லாம் வெறியேற. Kadamba hakuno katururi ambani muri rya shyamba ye nuko bihamagarana mu ishyamba bihana signal he. எங்கேயா விட்டு போனீங்க? நீ எங்கடா போன? Mwana, kuki mwari mwantaye? Wari wagiye? வீட்டுக்குள்ள இருந்திருப்பேன். Nari kuba nagumye mu rugo ndi kumwe n'umugore wanjye. விட்டீங்களா? Ariko mwari mwanaye mu ishyamba jyenyine, ikigoryi. கரடியை பார்த்தோன்னா கண்ணு முன்னு தெரியாம ஓடி வந்திருக்க போல. கரடிதான் பார்த்து பயம் Bisa nkaho ubonye idubu ukiruka ukitabara, sibyo? இருப்பேன். நீங்க குரல் கொடுத்து கெடுத்து விட்டீங்க. ஏய், உண்மைதாயா சொன்ன நம்பியா? Bari mu nzira bagenda hariya bitambitse. Wa mupolisi umusore ntabwo amwizera, ariko iki gipolisi. கையில என்னடா? Mufite iki? Asukana amwereka icyo bafite n'iki. Barapingana. Polisi n'ushinzwe amashyamba, umutekano wayo, barebe ko batagize ibidukikije. Yasutse hasi ibyo yari afite, bishirira hasi. Kwa muginga ko mubeshya. அத கீழே ஊத்துனேன். என்ன? Kuki ubisutse hasi? மழையிலும் உசுர கையில புடிச்சு நாங்க தேன் எடுத்துட்டு வருவோம். நோகாம அதிகாரம் பண்ணி புடிங்கிட்டு போவீங்களா? இந்தா இப்ப இது. Buriya wari uje gusanga ubuki twitoraguriye ngo ubutwaka ubutware, niyo mpamvu mbumennye urushyi. பழங்குடி மக்களுக்கு நீங்க தொந்தரவு கொடுக்கறதாகவும் அவங்கள அடிச்சு துன்புறுத்துறதா Wa mupolisi we rero, birasa nkaho ari guhohotera bariya bantu bo mu mashyamba. நிறைய complaint. Tugiye kubarega division yanyu rwose, cyane cyane weho. Bariya bantu bo mu mashyamba urabahohotera cyane. Hari abavugizi ba bariya abaturage bo mu mashyamba baje kubavugira, umwe ashinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu. பிடிக்காதவன் எவனோ மொட்டை petition போட்டிருக்கா, அதெல்லாம் தூக்கிட்டு வந்திருக்கீங்க, ஏன் Bisa sir? nkaho hari umuntu unyanga waje kundega amafuti ngo namuhohoteye muri iriya shyamba, niyo mpamvu muri kubifata biri sérieux. எதையாவது பிடிச்சு நோண்டிட்டே இருப்பீங்களா? நீங்க நோண்டுற மாதிரி ஏதாவது பண்ணிக்கிட்டே இருக்கீங்களே. அடிச்சதுக்கான எவிடன்ஸ் இருக்கா? ஐயா. Mu kanya harabaje. என் பையன் தெரியாம பேசிட்டா, மன்னிச்சு. Umwana wanjye mubabarire, ibyo yavuze rwose yakubeshye afande. Kuba umwana amenyegewe, umufungure. விட்டுருங்க ஐயா, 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 நீங்களா சொல்லுங்க சார், அவரை விடுங்க. Mubabwire rwose mumufungure we, mumufungure agende. இந்த ஐயாவோட பையன். Umusore menye bari bamufunze. அவர் என்ன பண்ணீங்க? Mwamukoreye iki? வந்தாகணும். Ndashaka umwana umusore mwafunze. Bano ni abashinzwe uburenganzira bw'abari abantu babibera mu mashyamba. Sir, ஏதாவது வில்லங்கமாயிட போகுது, பாத்துக்கங்க. Afande, ushatse wabigendamo gake, ndaza kugukoraho. Bano bantu baje baharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu, bari abantu bera mu mashyamba. Umusore baramufunguye, yaziraga iki? Burafande yamubwiye ati ufite iki mu gicupa? Arangije arabimena, kuko umupolisi yasanga ari ubuki ari guhita butwara. என்ன sir இது? மாட்டை Ibi ni iki? வச்சிருக்கீங்க. Umusore mwamukubise nta mbabazi, nta soni. Afande, mukubita umusore. கைவுக்கு உங்களுக்கு என்ன ரைட்ஸ் இருக்கு? Nta burenganzira ufite bwatuma umukubita. Kuba wambaye uniform ya kaki ntabwo aribyo bituma wakubita umuntu. Reka tumufotore, tuzagushyira ahagaragara. அதுக்கு evidence கேட்டீங்கல்ல, இந்த Washaka ibimenyetso, dufite ibimenyetso kuri guhohotera mufite. என்ன sir பண்ண சொல்றீங்க? Muragira ngo nkore iki? Naje hakuno ni abashinzwe uburenganzira bw'abantu ba Human Rights Watch. உங்களை மாதிரி மக்களுக்கு உதவி செய்யறதா எங்களோட வேலை. Akazi kacu ni ukurengera abantu nkamwe mwera mu mashyamba, உத்தரவும் இருக்கு. Kugira ngo tubarindire umutekano rwose, hatazajya hagira abahohotera bitwaje icyo bari cyo. எந்நேரமா இருந்தாலும் தாராளமா எங்களை Haba ku manywa, haba nijoro, mujye muduhamagara rwose tuze tubafashe. Ntabwo dushaka umuntu uhohotera abantu nkamwe. என்னடி கடமை அப்படி போட்டு அடிச்சிருக்காங்க. Muzi uburyo Kadamba bamutimbaguye abapolisi? கட்டாம இருந்திருக்கணும், அப்ப தெரிஞ்சிருக்கும் என் Ni uko babanje bakamuzirika, ubundi Kadamba ntabwo bamushobora. Abakobwa bavuye gutashya. கடமுனுக்கு தான் ஆகாதுல்ல, உன்னை கடமுனுக்கு கட்டி வைக்க உங்க அண்ணன் எப்படி சம்மதிப்பா? என் அண்ணன் சம்மதத்தை Gushyingiranwa nawe ni Kadamba wenyine uzamuha uburenganzira. Nawe kugera hano babonye inzovu disi iri hasi iri gutaka, kandi bano baturage bakunda inzovu. Zino nyamaswa bazifata nk'aho ari abantu babo, ni abavandimwe. Basanze inzovu bayikomerekeje bihambaye, bimeze nabi. Inzovu imeze nabi, yakomeretse. Bagiye gutabaza, Kadamba avayo. Inzovu imeze nabi, bazanye n'abaganga bavura inyamaswa, kubita ibishinge barayiganga. Bano baturage bakunda zino nyamaswa. Bayikubise igishinge, bazana imiti, boza igisebe neza, baracyomora. Basangwa butaka barareba, kumbe dore ikintu yari yakandagiye. Bari kumwe n'aba bantu barengera uburenganzira bwabo bw'abantu bera mu mashyamba. Dore uruntu bari bayiteze, bafite uruntu bayitega ikarukandagira, ikamanuka ikikubita hasi, maze bakaza bakayikoramo akazi. Rero sasa inzovu barayifuye neza, barayipfuka. Oh. Ipfuye. Due to bottle pieces inside the elephant's leg. Iyi nzovu bisa nkaho yarakandagira uruce rw'icupa, ariko bimeze neza, nta kibazo kindi muri buze kugira. அதுவே எழுந்திருச்சு போயிடும். Thank you. Urakoze cyane. இந்த சமயத்துல நீங்க தகவல் கொடுத்தீங்க. Rwose muduhamagariye mu gihe. கை உள்ள புத்து வச்சிருக்கேன். Iyi nzovu iyo ririya cupa riyitindamo yari kuza guhura n'ibindi bibazo bikomeye cyane. ஐயா. Mu minsi 2 iyi nzovu yari kuza gupfa. Ni ukuri mwakoze kudutabara. Ni ba bantu baje no gufunguza umusore, bisa nkaho babitayeho neza cyane. கைலா ஜீவனுக்கு உசுர் கொடுத்துருக்கீங்க. Nimwe bantu ba mbere mubashe kuza no muje gutabara inyamaswa, abandi baza baje kuzikoramo akazi bazitware. என்ன நீங்க? Nta mpamvu yo kudushimira, akazi kacu. Kumbe dore boss ari hano, muvandi benshi araguhamagaye, ba bandi barinda amashyamba. Hello. நீங்க சொன்ன Boss. First ஆட்களை உள்ள அனுப்பியாச்சு. Baba volontaire twabohereje nk'uko mwari mwabisabye, bakazi turi kugakora. Kumbe bari abantu boherejwe nabo ni ba ruburika. கீழே இருக்கிறதுக்கான வேலையை பார்க்க சொல்றேன். Reka noneho dutangire twibande ku kintu cyo kuba twabakura muri ariya mashyamba. Amazon காட்டிலிருந்து வரவழைக்கப்பட்ட அரிய வகை தேனீக்களால் உருவாக்கப்பட்டதுதான். Ati ubu n'ubuki rwose buturuka amashyamba ya Amazoni bw'inzuki zaho. உங்க வீட்டு முன்னாடி Icyo mugomba gukora ni ugushaka utubogisi duto mukadushyiraho inzuki kijyambere. None si ibyo ni ibiki? காட்டுல போய் தேன் எடுத்துட்டு வரதானே வழக்கம். அதை விட்டுப்புட்டு என்னமோ புதுசா பொட்டியில அடைச்சு வச்சுக்கிட்டு. Twebwe ubundi icyo dukora ni ukuzana ubuki akaribwo dushyira mu mabogisi, none inzuki zacu muragira ngo abe arizo tuzajya duziterera ubuki mu ntuza utubogisi? செஞ்சிடக்கூடாது. தா பேஜியக்கா புருஷன் அன்னைக்கு தேன் எடுக்கிறேன்னு மரத்துல ஏறி கீழே விழுந்து செத்து போனாரு. நம்மளால என்ன பண்ண Atareka ibyo nabyo byaba ari byiza, kuko hari igihe twurira nk'igiti tugiye kuzana ubuki, umugabo wari wuriye akavunika akamanuka, yurira nk'igiti akamanuka akagwa, bikaba ikibazo. Ariko byibura ubuki bwabo babushyize hafi bukerera muri, hari ukuntu bagenda bashyira imitiba hafi aho ngaho, அவங்க ibyo bishobora kubafasha. ஐயா. நீங்க என்ன சொல்றீங்களோ சொல்லுங்க, செஞ்சிருவோம். அதான். Turaza kujya aho mushaka, dukora icyo mushaka. Wa mugabo rwose wavutse uri umuyobozi. Bidatinze bazanye bwa buso, imitiba hafi aho. Inzuki bajyaga bajya kurira ibiti, zitangira kujya zizana ubuki hafi aho, batiri bajya kurira ibiti ngo bajye munsi y'urutare nka bimwe mwabonye. பூ கட்டியிருக்க. Mpano usika inzuki mani zirimo koko mwana zazanye ubuki. கொட்டும்டா கொட்டும். ஏன்டா? Mani ukeka hano hantu hari buze kuvamo ubuki? அப்புறமா திங்கற கலங்கு மத்ததெல்லாம் எடுக்க போக மாட்டோம். அவங்க சொன்னாங்களா? Turori. கேனப்பாயில. நேத்து அந்த பேச்சு பேசினா அவங்க ஆத்தாகரி தான் முதல்ல. Bidatinze batangiye no kujya babazanira imiceri. Kumbi iyo yose ni gahunda ya wa mukire, aragira ngo abarisharishe, abereke uburyo ubuzima buryoshye, azabimure hano. Batangiye kubazanira udufuka tw'imiceri, utwa kawunga, utw'ibishyimbo, bakanatwifotorezaho nka ba bantu ujya mbona ngo basuye imiryango itishoboye n'udufuka nka tubiri tw'umuceri cyangwa kamwe n'akabido k'amavuta, bagahamagara itangazamakuru ngo bafashije abantu. Ubundi ni ngombwa mu manura itangazamakuru, turiya dukorwa n'uturenze tudukora buri munsi, ariko usanga rwose twe ntabwo tujya duhamagara abanyamakuru rwose. Kariya ni agakorwa tuba tuzahemberwa mu ijuru, ariko mwe uramanukana utuntu tw'inica ntikize, ugahuruza imbaga ngo babibone. Mwa bagabo mwe, ubundi iyo utanze akandi kaboko ntikaba kagomba kubimenya, niko Bible ivuga na Korowani. Ntabwo uba ugomba gufasha umuntu ngo ubitangaze. Icyo gihe ngo ingororano yawe uba uyibonye yo ku isi iyo utanze abantu bakabimenya. Nabonye hano uherutse kubakira umuturage akazu kari aho, arangije ahamagara itangazamakuru. Ubwo nawe ingororano yawe uba uyibonye yo mu isi, mu ijuru nta yindi bazaguha ngo wubakiye umuntu. Kandi uwo muntu ushana nabonye ari wa muntu ngo uzi ibintu by'Imana cyane, ngo aranayiririmbira, wo muri Kenya, arubakira umuntu agahamagara itangazamakuru, abizi ko akaboko kamwe iyo gatanze akandi katagomba kubimenya nyine. Ubwo ingororano yawe yo ku isi wari washakaga urayibonye, warakoze, twarakubonye, twaragushimiye. Barabapakiye babamanura kuri wa musozi kubera kubatega twa tuntu tw'udufuka tw'umuceri tw'amafuti, dore ngo barakura mu ishyamba ryabo. Wibuke barashaka kubakuramo akazi, iriya shyamba ryuzuye zahabu. Katurore bimeze biti, ishyamba ririmo zahabu, bashaka kubakuramo akazi. Babamanuye hepfo, babashingira akantu kameze. உள்ள வாங்க. Ni karibu rwose, twabubakiye ikigo kizajya gifasha abantu nk'amwe, ubwoko bwibera mu mashyamba bw'abasangwabutaka hariya ruguru mu misozi. Nta mpamvu yo kujya. Ubuki bwabo batangiye kubukora bwa gihinde, ubuki bwa gihinde bagashyira mu macupa, bakabona icyo kurya. Katorore. Batangira no kujya bareba filime zanjye, ubwana bwo batangira kubushimisha. Kugira buriya ushaka gufatisha neza ababyeyi uhera ku bana. Abana batangira kwanga gusubira mu misozi, bakavuga ati: "Twe turigumira hano hepfo hari n'umuriro, niwo hari filime." Kumbe kugira ngo hano hantu bahigarurire. Yarabibonye arumirwa, ibintu bimeze neza. இப்ப நாம எங்க போலாம்? Twerekere we ndi kubumva mwabaginga mwe. Cya kigori gifite abana b'imi. வீட்டுக்கெல்லாம் போவேணாமா இங்கே. Papa, ntituzasubire mu misozi, tuzigumire hano hari n'ibikinisho. Kumbe baragira ngo bagume hano mu kabande, imisozi yabo bayicukure. Mwana, ujyanye he? Ngwino nkubwire, ngwino nkubwire. Arabasha kuganira, ni babiri. ஏய், என்னடா அது? Ibi ni iki? சீன சரக்குடா உடம்பு. Iyi ni inzoga y'abanyamahanga mwana, nayikuye hariya hepfo mu bo twari turi gukora. Ni inzoga ituruka hanze, babinyweraga urwagwa ya myenge, baguye ku kayoga karenze. ஏய், உர்றா கொஞ்சம். Biriza mwana, nanjye nsumeyo kuri nguvu numve. Amuha kuri nguvu. Nguvu ni inzoga njya mbona na musa, njye ntayo nzi. Savimbi. Build up பண்றணும், பீலா வரணும், அது முக்கியம் இல்ல. நம்ம எது Bakomeje kureba filime barumirwa. Yesu Kristu we! Kumbe Roka agafata marche, biberaga mu misozi batazi ko Roka inkora akazi. Abagore dore ngo barafatwa amateka na twa tuntu tw'ubwenge nyine. Nta gusubira mu misozi tu. Batangira kujya bafata bwa buki bwabo bakabusa nk'aho bagiye kubugurisha, ariko akazi kari ruguru. Batangiye kujya bapakira amakarito gusa, barashaka kubakoramo akazi. No batangira kurira ku maparato. Mbere bariraga harya babyita ku rujyo, batangira kurira ku maparato, barya za dendo. Kumbe bari kubashukashuka kugira ngo bave mu misozi. Imisozi batuyemo munsi y'ubutaka harimo za zahabu, harimo za miri. Yesu Kristu we! Birasa nk'aho ihene twabagaburiye ikoze akazi. பெரிய ஆடு பாக்குது பாரு. Reba uriya musaza rwose ari kudushimira, twamuhaye ihene, ariko uzi umuntu uguha ihene akagutwara zahabu? கிடந்தவங்கள கீழே இறக்கியாச்சுன்னா. Sha, birasa nkaho ba bantu biberaga mu misozi ubu twabamanuye hasi mu kibaya. இங்கேயே இருக்கிறதுக்கு ஆசைப்படணும். Mubakorera ibishoboka bakomeze kwifuza kuguma hepfo. முக்கியமான விஷயம். Rero reka mbasangize amakuru meza mwa bantu mwe. Dore amakuru meza bagiye kubasangiza, ndagira ngo wumve. இதே மாதிரி கல் சுவரு concrete. Izi ni inzu zikomeye za fer à béton, insenge zikomeye cyane. Mwese turabaha inzu. Barumirwa. காரை வீடு கட்டி தராங்கடா. Tugiye kutwubakira inzu wese ifite n'urusenge. Izo nyakatsi turaziciye. நீங்க சந்தோஷம். Ndetse mu mudugudu tugiye kubakira zaba harimo amashuri, amavuriro, namwe mwige. ஒரு வீட்டோட மதிப்பும் 3 Imwe mu nzu ziri hano, imwe izajya iba ihagaze miliyoni nk'eshatu cyangwa 300,000 hafi aho. தரவேணா. Oya, none se tuzabishyura ya? Izi nzu turazibahera ubuntu rwose. வீட்ல Hazaba harimo na televiziyo, harimo agakora umutobe, harimo gaze mutekeraho, harimo panneau solaire. Ntabwo bavuga panneau solaire, mu mbabare, nari mvuze cya gifaransa nk'icya giti, ni panneau solaire. Oya, ariko izi nzu tuzazubaka mu kabande, ntabwo tuzazubaka ku musozi. Abaturage bararakara, bari bazi ko izo nzu byibura bagiye kuzubakira hano iwabo mu ishyamba. Ni gute batujyana mu kibaya? I told you he's a born leader. Twarababwiye uriya mugabo. என்னையா பேசுறீங்க? Umva, kujya gutura mu kabande ntabwo bishoboka. வேற இடத்துல இடம் பாக்குறீங்களே. Ni nko gutema igiti ukajya kugitera ahandi hantu. Twari twabafashe nk'abantu benda kumera nk'imana kuri twe. Ni gute mwadutenguha mukadukura mu ishyamba ryacu ngo mutujyanye iri epfo guturayo? Niyo mwatwubakira KCT iri epfo buri muntu, ntabwo twajyayo, ntabwo twava mu ishyamba. வசதின்றது வாழ்க்கை தரத்துல இல்ல. Urumva, kugira ngo umuntu abe yatekanye ntabwo ari aho atuye, ahubwo ni uburyo abayeho. கேட்டுறோம் நினைச்சியா? இங்க பாருங்க. Ibyo mwavuze twarabyumvishe, ariko abana banyu baziga nimujya gutura mu kabande babeho neza mukava muri ubu buzima. Uravuga iki ngo ubufasha? பிச்சைக்காரனாலே விடுறதா உங்க Kudukurana abakurambere bacu batuye அப்படின்ற ஒரே காரணத்துக்காக. kubera yuko mwaduhaye ibiryo, niyo mpamvu ahubwo tubabariye ntitubice. Iyo muba mutatugaburiye twari no kubica. N'undi munsi nimugaruka hano mutubwira ngo twimuke, tuzabica mutware ibintu byanyu. Umukire amakuru yamugeze bose, uzi ko batubwiye ngo nidusubire bazatwica. Gigigigijya bariya basangwa biti byabo ni ukubabwira ati twe turashaka kukubakira amazu, ariko ujya gutura mu kabande bakakwangira. Turekere nyakatsi yacu, ariko duture muri iri shyamba. Actually sir, those people Bari abagabo baragoye, twagerageje ibishoboka. இருமா ம். என்ன ஆசை காட்டினாலும் அவங்க மயங்க மாட்டேங்கிறாங்க. அவங்கள ஈஸியா இருக்கு. Umva, ibyo wabakorera byose, ibyo wabumvisha byose, utabibakoreye aho batuye ntabwo bakwemera kuhimuka. Ntabwo bishoboka ko wabakura ku musozi wabo, biragoye. Bose. காப்பகம்னு அறிவிச்சா? அப்போ இறங்கிதான் சார் ஆகும். Reka noneho tugende dutangaze ko tugiye kuza gukomeza gusigasira ziriya nyamaswa, tuzifata ziriya za tiger. பிரச்சனை ஆயிடும். Ariko leta nibimenya tuzajya mu bibazo ko twatanze itangazo leta itarizi. தெரியாம நான் பாத்துக்கிறேன். Leta ntabwo izigera irimenya ko twabikoze. We bindekera ibindi. Abaturage bari hano. என்னடா? Ni iki? மீன் பிடிக்கானே கடமை கொடுத்து. Kadamba yarampaye amafi ngo nkuzanire ya mafi ukunda. Musaza we arabyumva, Kadamba akoherereza amafati. Musaza wapinga Kadamba akoherereza amafati, ni gift. என்கிட்ட வச்சுக்காத கடமை. Windakarira, ariko wagiye ukarakarira uwohereje amafi. மூஞ்சில மூத்திரம் வச்சிட்டு போறான். Kuki undenganya nk'aho ubyohereje utamuzi? Mushaka kumbonera ngo nuko ndi uruzingo. Ni akana niko kavuze, kangana nka Lucky Promoter. Je yarivayo imbere ya Kadamba. தங்கச்சி கேட்கடா மீன் கொடுத்து. Mushiki wanjye kuki uri kumuha amafi? Abasore barahura muri karitsiye, hey! கட்டிக்க போறவங்களுக்கு தானே கொடுத்து விட்டேன். Nari muhaye amafi kuko nshaka ko tuzakora ubukwe. Wamugibwe none gutimbura, batangira guserera. None uzamugumane muzashakane. Baza gutabara hano, bari gupfa ibintu, bari gupfa ibiryo. We hey, hey. Guserera, wohereza amafuti kwa sister. Barapingana bakiri aho bari kurwana ibintu bidasobanutse. Hari yaje igiturage cyabo katurore, baracyashaka kubimura, ariko abasangwa butaka bigize akari akajye, banze kuva ku musozi bavayo. Hasi ibindi bikomerezwa byinshi, ni akagambane barimo kugira ngo mve amagambo. எல்லாரும் இருக்காங்களா? Bose bari hano abaturage, noneho tubahe itangazo. Yego. இந்த பாருங்கப்பா, உங்களுக்கு கிழக்கே இருக்கும் புலிவராயன் மலை Guhera ku musozi wa Purivarayani no kugera muri Katatugani mu burengerazuba, இருந்து no mu ishyamba rya Nitimurucani, no mu majyepfo ya Nakinduru, அதாவது புலிகள் காப்பகமா leta yatangaje ko twemerewe kuba twaza kuhahiga za tiger, tukagenda tuzifata, zirahari nyinshi. இங்க பிரச்சனையா இருக்கிறதால Kandi namwe urabona muri abantu mwari mutuye inaha, turagira ngo mwimuke kugira ngo turebe ko zino tiger tuzihakura, tiger zitazabica, leta ikavuga ngo abaturage bayo bapfuye, hano hari tiger, muhunge. Ubu leta nyine ntabwo yakwemera kujya gutura mu Kagera. Gute se ujya gutura ahantu mu nyamaswa zikwishe, umuturage w'igihugu yaba apfuye? Sasa bano baje bahimba, leta iravuze ngo hano hantu muhave. Umva, ntabwo tuzigera tuhava. யாரு காலி பண்ணு? Ubundi muri bande mudusaba kuva hano? பசி பட்டினி எல்லாத்துலயும் எங்களை கட்டி காட்ட எங்க மூதா Turi mu ni gute mushaka kuturinda izuba, mukaturinda imvura? Ubu butaka ni nk'inda ya ba mama. Hello guys, I hope you are doing well. Nizeye ko mumeze neza aho mugiye muherereye. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu by'ubwenge, ibintu bigiye bitandukanye. Wakwibaza ngo ese ibi bintu ni bwoko ki? Ariko ni ibintu bigiye bitandukanye. Icya mbere, niba uri umuntu w'umutaramu, ugomba gushaka amafaranga. Amafaranga ni ikintu cy'ingenzi kizakugeza kure. Amafaranga ashobora kukuvana hano akakugeza muri Kenya, akakugeza muri Uganda. Amafaranga ni inshuti iruta inshuti zose wigeze ubona. Amafaranga n'abavandimwe bashobora kugucika, ariko amafaranga yo ntago yagutenguha. Amafaranga ni ikintu uba ufite ukaba wagera muri Tanzania ukabona inshuti, abantu bakaza bakakugana. Amafaranga ni ikintu cy'ingenzi. Wakwibaza rero ngo ni bwoko ki amafaranga? Igisobanuro cy'amafaranga ni igikoresho. Oh, ikindi ugomba kwiyitaho, ugakaraba, ugasa neza, ukagira uruhu rumeze neza, ugakomeza ugakaraba, ukagira uruhu rumeze neza. Wakwibaza ngo ese bigenda bite kugira ngo umuntu akubonemo inzara? Nuko bimeze. Urebe neza ko wakanze kuri subscribe, dukomeze kubana gake gake. Ciao ciao.